bikunze kumbaho donke munasha kureba wa mureba ngo doruko kireba urumva ntamenye ko ndi kumwumva ejo bundi nagiye nyabugogo umutipe umujene ngo ngureba ico gihindu kuntu kireba nunda mwana ndi kureba nyoko se urumva ewa mpindutse gutya ndamubura ariko abantu bose iyo babonye umuzungu baba bibaza ko afite amafaranga ariko ubundi ntabwo ari byo kera niho wabonaga umuhinde cyangwa umuzungu ati afite inoti afite akantu ubu ngubu ahubwo abanyarwanda nibo bayafite menshi cyane ntabwo twabarusha ariko natwe tumaze kugenda tuyagira gake hari umugani uti ikanzu siyo yerekana kuri padiri urumva usanga iyo uri mu banyarwanda bagufata nk'umuhinde bati uriya ni umuhinde wagera mu bahinde ati uriya ni umunyarwanda niwe ubwo nari kugira irindi zina ngo ntaho mpagaze urumva reka twongere tubasuhuze cyane mwese mudukurikiye muri kano kanya tubahaye ikaze mu biganiro bitandukanye bya Isimbi TV tunakomeza kubashimira gukomeza kubana natwe mu biganiro bya buri munsi hanyuma rero aka kanya turi kumwe n'umutumirwa nk'uko bisanzwe ngiye ugiye kuyobora ikiganiro tujye kugirana nija do tuyishime ariko umuntu turi kumwe hano ni ugiye kubaganiriza n'umubyeyi uzi kuganira yitwa Muhamed n'umunyarwanda nubwo wenda araba uri kubona ko afite uruhu rw'urutaro rw'abanyarwanda ariko n'umunyarwanda Muhamed muraho neza ndaho murakomeye yego suza abakurikiye Isimbi TV naba baramutse abafana ba Isimbi TV ndabaramukije hanyuma ushobora gutangira ni presenta nitwa Muhamed Razak nkaba ndi umunyarwanda ariko basogokuru nyine baturutse mu Buhinde kera cyane muri za 1998 cyangwa 10 ni kera turaza kubigarukaho ku buryo bwimbitse nguyu rero umutumirwa wacu uyu munsi tugiye kuganira ari abanyamahanga benshi bagiye baza mu Rwanda ugasanga ntibahaye umwanya ururimi gakondo rwo mu Rwanda rw'Ikinyarwanda cyangwa se ugasanga rimwe na rimwe ari abagenda bahura n'ibibazo mu bice bagenda banyuramo ugasanga umuntu aramwibasiye mu Kinyarwanda akaba azi ko atari kubyumva ariko ugasanga uri kubyumva byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwawe amateka yawe imibanire n'abanyarwanda mbese uko ubona u Rwanda byose turaza kuza tubigarukaho muri kino kiganiro hanyuma rero Muhamed twakwakiriye kandi turakwishimiye twizere yuko rwose bisanzuye tujye kuganira cyane rwose reka mbwire abantu ko uri umubyeyi uzi kuganira cyane pe ngewe ni ibintu nakubonyeho ni ibintu nakubonye n'umunsi twabanje kuganira ndabigushimira cyane rwose nge ndaganira nta muntu njya nsuzugura ubwo twahera ku mateka nyine wumva ko nge navukiye ibyumba muri 68 umbyara papa nawe yavukiye mu bitaro by'igitwe muri 39 gitwe mu majyepfo y'u Rwanda 39 39 niho yavukiye sogokuru we yaje mu 1998 cyangwa ni 10 yabaga inyanza yitwaga Barkatari papa nawe abantu bakera baramuzi yitwaga Muhamed Aslam nuko aheruka kwitaba Imana mu kwezi kwa gatatu kwezi umwaka ushize 2020 yitabye Imana afite imyaka 81 yarashaje mu yarashaje ariko bo yarameze neza nuko yaje kurwara iminsi mike hanyuma nyuma abaganga baje gusanga ko afite kanseri y'amaraso yego hanyuma we urumva ko mu 1918 yaje n'umunani gutyo nibyo ni grand père ni kera cyane iyo mwaganiraga yababwiraga yuko icyamukuriye mu Rwanda cyari iki yaje mu Rwanda ate mbese ufite
twe ntabwo tumuzi kwera yapfuye kera cyane papa nawe akiri muto twe tutaranavuka ariko amateka dufite ibyo umusaza yajyaga tubwira ni umuntu wakoraga ku bwato ubu bwato bunini bujya mu nyanja ubwato bwakoraga Mombasa Mumbai sasa umunsi umwe ubwato bugeze Mombasa umusaza aritorokera noneho aguma muri za Kenya za Tanzania ariko amaherezo aza gutura Inyanza Inyanza ya Butare uko numva ngo yari n'inshuti y'umwami Musinga ngo yigeze no kumugurishaho imodoka muri za mu 1922 cyangwa 22 wowe noneho umuntu akubonye urabona ko nawe uri umubyeyi usa nkaho umaze gukura ubu ngubu umugeze mu myaka ingahe nge mfite imyaka 53 ubu ngubu tuvugana ko yako navutse muri 68 ibyumba gicumbi ako murasaza cyane aba Isimbi ariko bya nanone ni myinshi ndani myinshi bari iyo imana kigutisha imbaraga papa we yavukiye igitwe muri 33 ngo nyine sogokuru yabaye Inyanza cyane mu nyuma kuva muri za 42 yaragiye atura aho bita base Rurindo ubu ngubu tuhafite isambu nini cyane harimo ahantu harimo station abantu igihe cya emerende igihe cya kera mbere y'intambara bubatsemo station ya essence mu buryo butumvikana ariko umva sogokuru yabaye hariya cyane kuva muri za 42 na papa yahabaye kuva muri 42 kugeza muri 63 64 uwo muntu yubatse station mu isambu yanyu n'abantu bubatse muri station icyo gihe umusaza muri za 86 88 umusaza yagiye gukorera I Burundi kandi urumva icyo gihe nta itumanaho ntabwo yabagaho cyane nta WhatsApp nta telefone mobile twaje kubimenya mu nyuma cyane sasa mbo niko bimeze ariko nyuma byibuze mwarabikurikiranye mu muhabwa uburenganzira ku isambu yanyu nk'isanzwe cyane leta yasohoye itangazo ati abantu bafite amasambu cyangwa parcelle baze baruze parcelle zabo turagenda ku karere ka Rurindo muri 2012 byose binyura mu mategeko baduhana UPI muri 2012 okay ubu ni mukwanye nta kibazo ahandi hantu usogokuru yagiye agira amasambu atandukanye ni hehe ashakisha ubutaka mbese mu buryo bwo gushaka ubuzima no kugenda yagura ibikorwa ni muziye nshe usibye ibyumba oya yabaye henshi cyane no mu cyaro za Kiramuruzi na hani Kigali yarafite amaduka hari haruguru y'isoko n'ahantu bubatse umusigiti mu mujyi hari hagati ubundi uko numva amakuru numva yari parcelle yacu nuko yayihaye abayisilamu ngo bubakemo buriya musigiti aho bita ku bavunjaji yaende kuhabona bakunze kuyita ngo ku iposita ku iposita amaduka yaracyahari amaduka mfete yapfuye papa akiri muto kandi ari we wari imfura mu nyuma havukamo ibibazo bya famiye hanyuma cyane cyane muzee noneho grand père sogokuru yabaye n'I Bujumbura cyane ni naho hitabiye Imana muri 51 icyo gihe cyose yaba grand père yaba na père wawe babaye hano mu Rwanda ese bagendaga bashakana n'abafite inkomoko mu Buhinde cyangwa bashakanye n'abanyarwanda nawe uraza kutubwira ari umuntu ushobora kwibaza se ubu ngubu Muhamed ni umuhinde wuzuye cyangwa ari nk'amaraso y'abanyarwanda oya nta kintu mfite mu maraso nyine cy'abanyarwanda kubera papa na mama bose bari abahinde umusaza yagiye gushaka mama mu Buhinde muri 63
yavuye mu Rwanda ajya mu Buhinde ushaka umugeni ariko ntabwo ari ukuvuga yuko tutajya dushakana n'abanyarwanda kwera mfite grand frère witwaga Nasim Muhamed Nasim abantu bari bamuzi cyane cyane ariko cyane cyane mu bintu bya rally course z'imodoka marushanwa y'imodoka ewe afite n'umugore w'umunyarwanda cyane wa muvukana muri bangahe twavukanaga turi batanu mwari benshi ubu dusigaye batatu babiri baritabye imana uwo Nasimu n'undi witwa Muhamed Amer nawe bari bamuzi nyine muri ibyo bintu bya rally nibo basigaye nibo bitabye imana pori hanyuma urumva ko abanyarwanda ubundi bakunze cyane cyane kwibaruka abana bangana muri icyo kigero abana batanu kuzamura no muhinde niko bimeze cyangwa nuko wenda ababyeyi banyu bafashe umuco wo mu Rwanda oya mu Buhinde kera niko byari bimeze nabo babyaga abana benshi cyane noneho mu gihe cy'umu premier ministre muri za 80 haje politike ya leta yivuga ati turi babiri natwe dufite abacu babiri donc umugabo n'umugore babiri babyara abana babiri wamara kubyara abana babiri bakahatiriza nyine kutabyara uwa gatatu kubera population yo mu Buhinde bana bageze kuri miliyari imwe na miliyoni 400 ubu ngubu ni benshi cyane ngira ngo urebye Buhinde n'Abashinwa nibo benshi abantu benshi kugeza ubu ngubu Muhamed urubatse ufite abana bangahe ese umufasha wawe nawe akomoka mu Rwanda cyangwa nawe wagiye mu Buhinde unga murya vie papa oya en fait ndi marié mfite n'umwana umwe afite imyaka 12 madame sasa we aravanze ni ukuvuga mama we w'umubyara ni métisse yani ni ukuvuga grand-mère nyogokuru ni umunyarwandakazi w'i Nyanza sasa ni ukuvuga ko madame afitemo 25 by'abanyarwanda ubwo ngubwo umwana wanyu azaba afite kangahe izo kurubazamo numa sitoro ugiye mu mibare ubwo umwana wanjye aba afite 12 n'igice k'abanyarwanda wishimira kuba uri umunyarwanda ufite nationalite y'u Rwanda mfite nationalite y'u Rwanda twabonye ubwenegihugu ufite n'ubw'abahinde ariko twari dufite amapasiporo ariko ntabwo twigeze kongera kurenuvela kubera kuba turi mu Rwanda njya mu Buhinde bana gake cyane kuva mbayeho nagiyeyo gatatu gusa ntabwo nkamara ibyumweru bibiri nagaruka ntabwo mpazi bimwe bavuga by'ibisekuru imiryango batante bande baba mu Buhinde baba mu Buhinde ariko kubera nta contact twari dufitanye nabo cyane abenshi barapfuye abenshi bo muri famiye bagiye za Londres bigira Belgique bagenda muri Canada abakuzen tugenda tuvugana ariko ni bimwe byakure ntabwo tubonana cyane ariko hari n'abaza kubasura nka mu Rwanda baraza rimwe na rimwe nk'aba oncle cyangwa abatante Yes hanyuma rero wenda twaguye ikiganiro tukanakizana no muri societe civile cyangwa mu buzima busanzwe twavuga ngo Muhamed akora hehe akora iki muri uwo mujyo en fait mbere nakoraga business yanjye y'impu najyaga ngura impu nkazitwara mu Uganda muri za 2016-17 hanyuma rero business y'impu iza gupfa ibiciro biramanuka cyane ku isoko mpuzamahanga biba ngombwa ko ngabanya gato nanone rero aho twakoreraga ni Rwandex mu gishanga sasa leta yarahadukuye kubera ari mu gishanga
rero ngiye gushaka depo bambira ama miliyoni mbona no kwishura nuza depo abakozi ibiciro byaraguye kujya Uganda ni ikibazo ndabireka akabazungu mama ufite amafaranga ariko abantu bose iyo babonye umuzungu bibaza ko afite amafaranga ariko ubundi ntago ari byo kera niho wabonaga umuhinde cyangwa umuzungu ati afite inoti afite akantu ubu ahubwo abanyarwanda niho bayafite menshi cyane ntago twabarusha turacyari ariko natwe tumaze kugenda tuyagira gakeke hari umugani uti ikanzu siyo yerekana kuri padiri urumva ahubwo ukomeje kuri uwo mugani bitumye nibaza ese ari imigani uzi ya Kinyarwanda nk'uko tujya duciye nje nzi imigani myinshi abantu banzi nyine nkunda no ku yo nshatse kubwira umuntu ikintu ntabwo ndazimisa ntabwo nshobora kumubwira direct okay umwe mu migani ukunda cyangwa se ukunda gukoresha ni he imigani ni myinshi cyane ndabyumva ndakugoye ariko ari yo ushobora kubwira abantu umwe oya biterwa n'ikiganiro urumva nk'uwo mugani nakubwiye by'ikanzu na padiri nuko nyine wambwiye ngo abazungu iyo babonye ubona bafite amafaranga niyo mpamvu nari nkubwiye ni ikanzu siyo yerekana ko umuntu ari padiri yego mu kanya impamvu nari nkomoje nkubaza ngo ese mu mukora iyo mirimo mu buzima bwa buri munsi nagira numve wenda tubihuze nuko basogokuru ba père ibyo bisanzemo imirimo bisanzemo mu Rwanda twumvenda niyo byabihuye nibyo wakoraga bo bagize mu Rwanda hari imirimo cyane cyane nko abanyarwanda benshi ni abahinzi imirimo yo bisanzemo ni iyihe bakoraga iki imbere kenshi wasangaga bafite amaduka kubera abanyarwanda kera ntago bari bataramenya business baranatinyaga bakabona umuhinde bati urumva ariko ubu ngubu bana nabo bamenye ubwenge biterwa nanone na nivo ya education ubu abantu benshi mu Rwanda barize bazi commerce icyari cyo ahubwo bazi gucuruza kurusha n'abahinde abahinde bazi gucuruza cyane n'abashinwa urebye nk'hano nk'ahano i Kigali hari amajorite y'amaduka ibintu biva hanze byinshi usanga ari iby'abahinde n'abashinwa ariko urabona biterwa n'iki oya ni ibintu bafitemo experience kandi business ushobora guha miliyoni 200 abantu babiri umwe akabyazamo miliyoni 500 undi agahomba bitewe niyo experience nyine y'ubucuruzi ari abahinde benshi bakorera hano mu Rwanda usanga rimwe na rimwe ngo bakunda amafaranga abanye nikunda kuvugwa ese ni umuco cyo gukunda amafaranga mvuga wenda ntawe nuyanga ariko ngo bahimba make bagakoresha cyane ibyo bintu ujye ubyumva nawe oya ibyo nyine ni ibintu bisanzwe nimba ushaka kuba bose cyane ntago wajya uyarekura urumva baba n'amafaranga urumva mama ubona ni uyakunda cyane umuntu akunda icyo afite urumva njye nta mafaranga mfite ndi umuntu usanzwe rwose uciriritse urumva umuntu akunda icyo afite urumva ariko abahinde bafite imibare myinshi muri buri kintu cyose haba harimo imibare bakabara ati aba bakozi nishyiraho abakozi batanu akazi k'abakozi batanu agakoresha abantu babiri ukagira ngo ni nk'ifarasi rwose bari gukoresha kandi bakabahemba make wagera ku kazi saa mbiri n'iminota itanu ni ikibazo ariko wataha na saa tatu z'ijoro nta kuvuga ngo baragushimira biri mu nyine mu bintu ngo by'akazi ni by'akazi ni umuco bamaze gufata hanyuma wenda tugarutse ku bintu by'idini nubwo wenda wavukiye mu Rwanda wakuriye mu Rwanda ariko byanga bikunze ushobora gukurikira idini amadini y'iwanyu ubarizwa muri iyo dini ubu nje
n'izina ryanjye nyine urumva ko ari Muhamed Abdurrazak ndu muislamu turaba islamu kuva generation wenda nk'umunani kuva kera ariko abahinde benshi usanga ari babandi basenga inka ibikoko nagira ngo tubikomoza witubwire bari ababita abahindu abahindu bafite imana zigeze ku bihumbi bitatu ngo nibo bakubiye se mu idini ya hinduisme niyo hinduisme hanyuma bakagenda basenga ibigirwamana bitandukanye cyane byinshi cyane don't we buri kintu cyose n'iki giti ashobora kubonamo imana urumva ariko twebwe tuzi ko twe abayisilamu tuzi ko imana ari imwe gusa rukumbi nta gushobora kubangikanya imana n'ikindi kiremwa icyo ari cyo cyose ariko iyo urebye nk'imbere mu Buhinde usanga hinduisme n'ubundi irimo aribo benshi abasilamu ntabwo ari benshi cyane ntabwo ari benshi rwose 80% ni abahindu kandi bakomeye b'intagondwa bamerera n'aba bayisilamu ari imihango y'isilamu 15% ariko ntabwo babafata neza rwose mw'imbere mu gihugu ari imihango nigeze kubona bakora mbona biteye ubwoba bacana ariyo baje nko mu Rwanda nk'inzu bagiye kwijyamo bwa mbere biriya bintu ni bwoko ki ni ibintu nk'ibyo guterekera nyine urumva ariko ibyo mu bayisilamu ntabwo twe tubyemera bafite imigenzo myinshi cyane bana ukibaza impamvu babikora bikagucanga hanyuma Muhamed amasomo yawe kuva muri gardienne primaire secondaire yose wayakurikiye mu Rwanda afite nize école primaire yose na secondaire yose hano mu Rugunga group scolaire de Rugunga kuva 79 kugeza 90 wakuri Kigali Kigali umunyamugi abantu mwiganaga ukiri umuto nabwo ikinyarwanda rukizi neza ku myaka yawe 10 y'ubugimbi se umuntu wize amashuri ya primaire ukigana secondaire cyane cyane hano mu Rugunga ngo nyine birumvikana ko n'abanyumva abantu mwagiye muhura cyane cyane abo mwiganye ni ibiki byabatunguraga cyane ku mibereho yawe ubyo mwabanaga oya ntabwo bashobora gutungurwa umuntu urumva iyo mumenyeranye abantu barakumenyera bagufata nk'umuntu wabo kereka wenda umunsi wa mbere njya mu ishuri bakandeba bakankoraho uyu muntu ni bwoko ki urumva ariko mu nyuma nyine baje kumenyerana none kubera ko nize primaire yose na secondaire muri etablissement imwe nta kibazo gikomeye nigeze ngira yego ari umugani sinzi niba ari umugani cyangwa ari imvugo abanyarwanda dukunda kuvuga ngo agahuga umuco akandi wako wowe uri umunyarwanda wakuriye mu Rwanda ariko mu maraso uri umuhinde navuga yuko mu mico yawe iyo wagiye ufata mu Buhinde niyo mu Rwanda ntagiye igongana Muhamed nta mico wenda yagiye imugora y'abanyarwanda oya uretse ko nyine imico y'abanyarwanda n'iy'abahinde iratandukanye cyane birenze ntabwo byagiye bigongana oya ntabwo byagiye bigongana uretse ko ikibazo nkunze guhura nabyo nacyo cyangwa ibibazo si kimwe gusa urumva usanga iyo uri mu banyarwanda bagufata nk'umuhinde bati uriya ni umuhinde wagera mu bahinde ati uriya ni umunyarwanda niwe ubwo nari kugira irindi zina ngo ntaho mpagaze urumva sasa donc abahinde bakakwiriye cyangwa abahinde baje vuba bavuye mu Buhinde kugira ngo baguhe akazi tesha uyu afite imico y'abanyarwanda wasanga ari umujura urumva okay umunsi turakubatije umunsi twanahamagaze oya nyine ni ibibazo nakubwiraga nze guhura nabyo donc ewana wajya mu banyarwanda ngo ni umuhinde wajya mu bahinde apfunguriya n'umunyarwanda urumva
Yego. No ku kazi navugira abakozi bati we kuheri kuvugira abanyarwanda kandi uri muhinde wacu nje ntago mvugira abanyarwanda nje umuntu iyo bamurenganyije nje birambabaza. Yego. Imwe mu mico y'abanyarwanda navuga yuko wishimira niyo utishimira byanga bikunze kwira igihe umaze imyaka 50 n'imyinshi mu Rwanda imwe mu mico y'abanyarwanda wakunze ni iyihe? Nyine ubu ngubu kwera modernite abana bubu ibintu by'umuco abana ntumbwire ariko igihe cy'abasaza ba sogokuru bande bagiraga imico myiza hari imico nyarwanda ishaka guhura nini wenda ni abahinde urumva kera papa wawe cyangwa abafite nk'inshuti ugasanga ahubwo ati umuhungu wanjye azarongora umukobwa wawe no mu bahinde kugeza n'ubu ahubwo birahari na n'ubu ngubu biracyahe to dushobora kuba turi inshuti byaba indi ngo by'amaboko atareshya ntaramukanye urumva tonke hari ibintu bikunze guhura ariko hari ibintu byinshi nuko dufite umwanya muke ntago narondogora ariko tuza nibidukundira abantu nibakunda ikiganiro niba bidusaba badushora kuzakorana part 2 tukaganira kuri byinshi ibijyanye na societe ubamo hagata uyumva gute uri kuvuga ikinyarwanda wumva nta bintu bigutega nta bintu bikubera imbogamizi ukukivuga ukukivuga oya pikabisi uragikunda ndagikunda kandi nkunda nzinimba nkizi cyane n'umunyarwanda wuzuye ntago yamenye ikinyarwanda cyose ntago yakiminuza biragoye ari amagambo n'umuntu utamenya hanyuma igihinde kirakizi igihinde ndakizi nzi ndimi eshatu zo mu Buhinde kubera twe turi mu bwoko bw'abapanjabi abapanjabi bavuga uruhe rurimi bavuga igipanjabi ubundi bwoko urundi rurimi rwo mu bundi bwoko zinuruye hari indimi hafi 400 mu Buhinde hari Gujarati hari Marathi hari ewa na Kachi hari Sindhi ewa bitewe n'uturere kwera ubuhinde bukubye u Rwanda nk'inshuro 120 ni bunini cyane hanyuma imwe noneho mu mico utishimira abanyarwanda ni iyihe mukanye twe nayo mbikomojeho ariko byanga bikunze ibyo uvuga ati abanyarwanda wenda rugwa imico yini mbona itari myiza bagira hapi kabisa nta muco wihaririye numva nanga kubera buri bwoko abantu bagira imico yabo kandi iyo ihari ni ukuvuga ko bayikunda ntago wanenga umuco w'ahantu urumva ariko muri rusange vrema nta kibazo icyiza ni uko numva usobanukiye umuco icyo ari cyo imyitwarire ikwiye kuranga sosiyete runaka wowe iyo urebye uri umubyeyi mukuru imyaka yo hambere y'abanyarwanda babagaho ukuntu bize experience ufite ukareba n'iyo ubu ngubu ari ikintu bajye bavuga ko umuco twa abantu bataye umuco urubyiruko rw'iki gihe nk'umubyeyi n'iki wabivugaho wowe ubibona ute nyine nibyo navugaga mfite abanyarwanda twataye umuco urebye ukuntu abakobwa bambara ubu n'abakobwa twiganye ukuntu bajyaga bambara ntaho bihuriye ubu nyine hajemo ibintu bya modernite baba bashaka kwigana abastare umustare ashaka kuza yambaye ipantaro yapasutse yose bana undi noneho agafata imakasi akayikata kabisa mbese ibintu byarahindutse ku bijyanye n'imyambarire hagataho ubu ngubu iyo urebye mu isi uyu munsi isi turimo ubu ngubu usanga mu Rwanda cyaba igihugu nyabagendwa hari abazungu benshi bahagera abatutsi impande n'impande no mu Buhinde babaye benshi n'abashinwa mu by'ukuri ubona ko twamaze kubana twabyakira ariko iyo urebye nko muri iriya myaka ya 1970 na 80 mwari bake cyane bishoboka mwari mubayeho gute abanyarwanda babafataga gute tekeza ko ari n'abanyarwanda ari n'ahantu wageraga abantu bakiruka kwite nuko babonye umuntu udasanzwe ubuzima bwa kiriya gihe mwari mubanye gute n'abanyarwanda oya twari tubanye neza ariko icyo gihe sinzi nimba ru kutagira education cyane
wajyaga nko muri picnic twahagarara ahantu ugasanga abantu baratuzengurutse urumva me ubu ngubu bamenyereye kubona abahinde abashinwa abazungu iyo bamubonye ahagaze ku muhanda babona ko ari bisanzwe arakomeza agihitira ariko ebana kera barakuzengurukaga ati waba uri no kurya na sandwich ngo ngure ibi bintu bari kurya urumva ubwo nayinjye kwikomuza namwe mu magambo babavugagaho bimwe mu byo bavugaga iyo babaga bababonye ni ibiki nyine kubera ko bajyaga bari bazi yuko tutacyumva ugasanga nyine baranadututse cyangwa bakatuvuga tukabihorera bakabavuga ngo iki Muhamed amwe mu magambo wenda si abari ari byinshi ariko amwe bikunze kumbaho donc umuntu ashaka kureba wa mureba ngo dore uko kireba urumva ntamenye ko ndi kumwumva ejo bundi nagiye nyabugogo umutipe umujene ngo ngureba icyo gihinda ukuntu kireba ndamwana ndi kureba nyoko se urumva ewa mpindutse gutya ndamubura ese mwame iyo umuntu avuze ikinyarwanda aziko utacyumva akumva noneho umusubije mu kinyarwanda abana byakiriye gwa abantu benshi barishima bakaryoherwa ugasanga ari nk'umubosi agakuramo carte de visite ngo nje nkora hano kubera nyine akumva ko yimaramaje akaba proud kumva ko yes Muhamed by'umwihariko muri rusange ujye ureba ubwiza uburanga bw'abakobwa b'abanyarwanda kazi nubwo wenda utashatse umunyarwanda kazi wenda suka utari umukunze wenda ni amahitamo yandi wagize n'abahinde kazi ubona reka tubivuge muri ubu buryo ubwiza bwabo ariko dini faso karakteri ubwiza bw'umubiri cyangwa karakteri karakteri reka tugarukaho cyane imyitwarire imyitwarire yabo iratandukanye cyane gute Umuhinde kazi yagukunze aragukunda pe umunyarwanda kazi sawe ntagukunda oya ashaka kugukunda ariko usanga kenshi harimo n'izindi mpamvu n'umugabo n'umugore kenshi njya mbona umugabo iyo yarafite amafaranga menshi amafaranga yatangira kugabanuka umugore akamukwepa ahita acaho Umuhinde se ibyo ntibibaho ko ubushobozi bushobora kubura mufasha akaba yagenda oya urumva ibihugu byose ntabwo nta exception ibura urumva ariko en fait nje ndavuga muri rusange donc kubyerekeye urukundo na abanyarwanda kazi n'abahinde kazi baratandukanye cyane abahinde kazi barakunda cyane yagukunze agukunda pe atagushaka akubwiza ukuri ashiramo ibintu by'uburyarya sheri ndagukunda kumbi ari ukukurya amafaranga gusa ashaka kugukuramo ibyinyo urumva cyane abanyafurika ntabwo ndi bavuge ngo abanyarwanda kazi kuki babona bakunda abazungu rimwe ufite mbaye specifique cyane ntabwo ari bose mu by'ukuri ariko rimwe na rimwe ubusanga abakobwa benshi bavuga ati abazungu umva nakwishakira umuzungu si kubibona wowe ubibona biterwa n'iki oya nyine bafite complex mu mutwe bati umuzungu niwe uzi gufata neza umugore n'iki usanga ebana nk'umuzungu w'umusaza w'imyaka 67 example njye mbibona avuye Burayi afite umugore n'abana bakuze akarongora umukobwa w'imyaka 25 urumva yajya gusubirayo akagenda ebana akasigwa uwo umugore wa kabiri ibintu nyine ibyo nibaza kandi ubona biterwa n'ibintu ibintu by'inyungu biri hose no mu Buhinde hari abagore abakobwa bari materialist ubu ngubu rega n'abahungu basigaye ari aba materialist kugira ngo umuhungu w'umunyarwanda arongore umukobwa utagira akazi utagira ara prefera kurongora umukobwa akorera nk'ibihumbi 800 ati ewana azimenya kodi y'inzu na rasyo ibindi tuzashyira amafaranga ku ruhande wenda natwe twubake inzu yacu mbese bisigaye ari imibare
ubu imibare niyo myinshi kurusha urukundo. Iyo tugarutse nko reka tugaruke mu isi y'imyidagaduro, kuko nagerageza kugira ngo tugaruke ku buzima bwose muri rusange. Hariya mu Buhinde mbona haba indirimbo zihariye, amadisco meza twagiye tunayakunda cyane imyaka yo hambere, no mu Rwanda ariko ugasanga imiziki yayitandukanye cyane n'iyi hariya. Wowe iyo wakunze cyane, iyo wakunze gukurikira n'iyihe imiziki wiyumvamo cyane n'iyi? Yo mu Buhinde? Hagati yo mu Buhinde no mu Rwanda. Oya, kubera ko nyine inkomoko ari yo mu Buhinde, tukunda natwe dukunda kureba amafilime. Mu Buhinde ibintu bya filime ni business. Ugereranyije ku mwaka bakora filime zigeze kuri 700. Urumva ko ari nyinshi. Bimaze kuba binini cyane, bimaze kuba nka Hollywood. Sasa abantu iyo bagiye kureba filime akabona karaktere y'ukina filime, wenda akibonamo story ye. Urumva? Kandi ni uburyo bwo ta umwanya nyine bwa entertainment. Ese kura kuntu tujye tubona mu mafilime yo mu Buhinde, amadisco yaho, abasore baririmbira abakobwa, nibibaho mu buzima busanzwe cyane ibya filime biba byateguye? Nibyo mu mafilime. Na ba bandi baririmba muri filime ntabwo akenshi usanga ari amajwi yabo. Baraya dubbinga nyine, uririmba ntabwo ari wa undi werekana muri filime. Barayinteripreta bagafata abahanzi bafite amajwi meza, abateri bakaririmbamo. Niko bimeze. Hanyuma mu Rwanda, tugarutse mu Rwanda, yumvise imiziki yo mu Rwanda, kubw'amahirwe no mu isi yo hambere wari ukiri umutoya, wari wikurikiranaga imiziki ya kera Abanyarwanda, ukareba n'iy'ubu ngubu, ese ari ibyo ukundamo? Kera ni sawa. Kera ngira ngo mu Rwanda irango groupe twari dufite ikomeye ni orchestre impara. Ubundi habaga ha abantu ku giti cyabo nk'abavuzizi, Kizito, sinzi kumuzi. Ndabazi ndabazi cyane abahanzi bakira, ndabazi ndagunda n'indirimbo zabo. Impara warazikundaga kumva gusa? Akenshi impamvu nari ngarutse ku kibazo, wenda binatewe n'umuco wanamugaye n'abantu baba bafite, ari igihe wumva nk'indirimbo nyananya ari indirimbo numva nko muri abihugu byo muri Africa Dual West, nkumva ntago biryoshye, ukumva nyine ibintu biraho. Oya, twe twumva ko izo ndirimbo zitaryoshye kubera baririmba mu kirimi tutumva. Burya iyo ikirimi wumva wumvisemo indirimbo, ugira interest cyane kurushaho kubera ko uba wumva icyo bavuga. Mu Rwanda mu banzi wubu baruwuzimo? Abubu. Ni benshi cyane, ntago nabamenya. Nta n'umuzimu. Bari ba Medi, ba Nde, ba The Ben, urabazi? Ba The Ben. Ariko nta ndirimbo yabuze? Ntabwo ukurikirana cyane. Ntayo nzi, nafata mu mutwe. Muri iyi minsi ubuzima buragoye, kugira ngo ujye mu bintu by'indirimbo. Utangira akazi mu gitondo saa moya, ukarangiza saa 12 saa moya, ubunaniwe. Ariko cyane cyane kuri televiziyo nkunda gukurikirana umupira. None se iyo washaka kujya kwidagadura, gusohoka, bijya bibaho n'umuryango? Cyane cyane ko nk'ubu mu Rwanda nyine mu bitaramo bitandukanye ahantu ho kwidagadura usanga bacuranga iyo miziki iwacu, mu bigenza gute bwo? Ntabwo nkunze kujya mu makonseri. Niyo yaba ari umuririmbyi wavuye hanze bati Kofi Olomide yaje wapi, ntabwo binjamo cyane. Ariko nk'ubu bambwiye ati Messi ari kuri Stade Amahoro, nakwishyura n'ibihumbi 20 kugira ngo ngende murebe. Noneho mu Rwanda amakipe yafana iyihe? Ndumufana kuva kera, ndumufana wa Rayon Sport. Okay, good. Ujye kureba amace zayo? Kera mbere y'intambara twajyaga tuyikurikirana hose. Yajya ku Gisenyi gukina na Etincelles tukayikurikira, tukajya bisiza amarangi. Oya, avana kwisi twambaye imipira y'ubururu n'umweru. Yajya gukina na Mukungwa mu Ruhengeri tukayikurikira, yajya Cyangugu ikajya gukina na Espoir tukayikurikira. Wabaga muri fan club? Oya, twarayikundaga gusa kubera hari harimo icyo gihe hari harimo abakinnyi benshi bize mu Rugunga.
twakinye no muri interscolaire naga munaziranye twakinanye no muri interscolaire Muhamed ire by'u Rwanda rwa kera mbere y'intambara mbere ya genocide ukareba n'urwubu ngubu ubona ari biki byahindutse hahindutse byinshi kandi urumva ko su Rwanda gusa n'ibindi bihugu byinshi byo muri Afrika haje iterambere haje ikoranabuhanga mbere nta internet yabagaho nta telefone mobile urumva wabayeho mwisi nawe wabayeho mwisi telefone itaraza kuva mvuka hari ya amatelefone bajyaga bakaraga gutya yandi fixe ugashyira ku gutwi ni za kera muri za 60-70 eh muri 60 ya zari ziriho eh hari abantu bamwe bari bafite telefone ariko washaka guhamagara hanze ukabanza kunyura kuri foni kuri Rwanda Tel nago byari byoroshye turimo turagenda tunagana ku musozo w'ikiganiro ariko by'umwihariko twareba ise yure by'u Rwanda bimwe mu bintu kundira u Rwanda ni ibihe reka tore ibyo tugenda dusorezaho ibice by'u Rwanda ukunda ni ibihe muri uwo mujyo oya mfite u Rwanda rumeze neza kubera bitewe n'abayobozi dufite perezida kabisa bana agendera ku mategeko nta byo guca pembeni bana nanone kubera ko ikindi cya kabiri mu Rwanda hari amahoro n'iterambere rirahari rwose wenda mu myaka yindi 10-15 tuzaba tugeze kure Imana nidufashe yego reka rero tugushimire cyane ku kiganiro cyiza waduhaye nibikunda nubwo dusanze ufite izindi gahunda warugiyemo nibikunda tukongera ukabona umwanya tuzaganira kuko uri umubyeyi kuganira cyane tunasa ibisakuzo urabizi sabwe sakwe nyiramakangaza ngo mudaye icyo ntacyo nashyize sakwe sakwe nshinze umwe ndasakara nagutsinze ngo nsakuza wowe nta ibyo nsinzwe turagushimiye cyane Muhamed turagushimiye cyane kabisa ku kiganiro duhaye hanyuma turi gusoza cyane cyane urubyiruko young generation ubutumwa bwinshi wabaha bitewe n'imyaka yawe n'icyo wababwira sisa nk'utanga impanuro ku bantu bakiri batoya urubyiruko rw'u Rwanda ubu ngubu ibyo bakwiye kujya bitwara mu buzima muri rusange nyine ni hard work ni ugukora cyane n'ingufu ntabwo umuntu agera ku cyo ashaka cyangwa ku cyo yifuza ako kanya bishobora gufata n'imyaka 10 abandi 15 abandi babigeraho nyuma y'imyaka 20 abandi ntibabigereho nanone ariko haba harimo n'amahirwe barabyumvise ngo kuko turagushimiye ibihe byiza cyane sana.